YouTube yabyemeye gukoresha video z'abandi, z'iki kibazo ziguteza, ntiguhe copyright, ntiguhe strike, ntinagusibire channel. Aha ngaha muri iyi video ngiye kwereka uburyo ki wakoresha video z'abandi kandi zikakwinjiriza menshi kurusha ayo wari kwinjiza ukoresheje izawe. Icyo usabwa ni ukubana nanjye muri iyi video kugeza ku musozo kugira ngo ubashe gusobanukirwa akantu kandi. Ndakwereka step by step y'ukuntu wabikora, uburyo nawe wabyikora. Biroroshye, ntugire ikibazo. Icyo usabwa ni ukureba video kugeza ku musozo. So nimba uri mushyashya ngaho, wawe ikaze kuri channel yacu Akibamba Comedy, nawe uhasanzwe uri umuntu w'agaciro. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugafunga inzogera kugira ngo ubashe kujya mu banyamuryango. So mukanda like dutangire video, nawe uhasanzwe kanda like dutangire video. Noneho ahangaha tugiye kureba uburyo ki wakoresha video z'abandi mu buryo YouTube yemera, ntiguhe copyright, ntiguhe strike. So urajya ahantu ushaka gukura video y'abandi ushaka gukoresha. Reka njye kuri YouTube ko ariho nshaka gukoresha, ariho nshaka kuyikura. Ajye kuri YouTube, nawe urajya aho ushaka kureho link nyine, ahantu ugiye video ushaka gukoresha. Okay, reka tujye tubanze tuyikure kuri YouTube nanjye. So noneho kuri YouTube njye muri search, nandikemo wenda, kanandikiremo nk'iyi cartoon video, abanze ngureho link yazo. Ndayikandaho, nimara kuyikandaho, so urarinda gato. Noneho uhita ukanda ahangaha kuri share, ubanze ukureho, tubanze dukopiye link. Urakora kuri share hano, tubanze dukopiye link, tuze dukanda ahangaha kuri copy, aha kuri copy link tubanze tuyikureho. Cyangwa ushaka n'izindi, mbega video ushaka iyo gukoresha iyo ari yo yose, niko uri buze kubikora, ugakoresha link yazo. So noneho numara gufata link ya video ushaka gukoresha, urahita ubikupa byose, ujye muri Chrome yawe, Chrome cyangwa Opera nyine browser ukoresha. Chrome niyo ukoresha, niyo nkoresha njyewe, nawe browser ukoresha niyo urajyamo. Noneho tujya muri search, numara kujya muri search wandikemo ahangaha muri search, wandikemo invideo.ai, invideo gutya gutya .ai. Urebe neza ubyandikemo gutya, invideo.ai, uko bimeze. Nizere ko wamaze kubyandika, maze usearchinge, turindire gatoya. Noneho urabona ukuntu bise bigenda, uhita ukanda ahangaha kuri run web, ahangaha ariho ukanda, turindire. Aha hejuru aba ari ukudownloadinga app yayo. So noneho numara gukanda ahangaha, bahita bakwereka wowe ushobora guhita ujya ahantu handitse sign in nyine, mbega kwinjira bushya, kuko aribwo bwa mbere uzaba uyinjiyemo. Noneho wowe urahita ureba ahantu handitse sign in wakore. Noneho numara gukora ahantu handitse sign in, urahita ukoreshe nyine, waba ugiye gukoreya, uraba ugiye gukoreya, urahita ukoresha Google email, Google Gmail, nibwo byoroshye. Wowe ukanda kuri Google Gmail, ugahita uhitamo email ushaka gukoresha, ugashyiramo password ya email, ibindi bikikora. So ugiye kubikora uko nguko. Noneho nubisoza urahita ubona ahantu, urahita ugera ahantu hameze gutya. Usoza kubikora uko nguko, tujya ahantu hameze gutya. Noneho ahangaha muri iyi table niyo kwandikamo, urahita wandikamo create YouTube video cyangwa YouTube video, wandikamo nyine umwanya ushaka ko video iraza kumara, nimba ari mu munota umwe, nimba ari mu minota 2. Aho ngiye kanandikamo 1 minutes, 1 minute. Ubwo nyine ngenda ndashaka umunota umwe kugira ngo bitaza gutinda. 1 minute, this link. Ubwo nawe aya magambo niwe uri buze kwandikamo, wenda ahangaha ku munota niwe urahindura bitewe n'uko ushaka ko iza kuba ufite umwanya. Noneho ahangaha nidusoza kwandika ahangaha, urahita ukora ahangaha, amakwereke neza, urahita ukora ahangaha kugira ngo twohereze, maze iyi AI ibanze dukorere iyi video ikurikije uko iriya yari imeze. Maze icyo dukorera ni ugukuramo copyright, igahinduraho gato, ariko nyine amagambo ari yayandi, video aba ari yayindi. So urahita wakora creating, iri kukereya, turarindira ibanze ikereye, dukore neza ibintu nk'uko tubishaka. Turarindira agatanga biri gutekereza, AI igiye kudukorera video nziza cyane ifite amashusho akeye, kandi uburyo uyishyira kuri YouTube, YouTube ikabyemera, ntiguhe copyright, ntiguhe strike, uburyo n'igi kibazo guteza, mbega uyishyira ikaguhemba menshi kurusha iz'abandi. So kuri uyu musozo w'iyi video ndagusobanurira impamvu uburyo yaguhemba menshi kurusha izo wari gukora. Kuri uyu musozo w'iyi video, icyo usabwa ni ukureba video kugeza ku musozo kugira ngo maze kugusobanurira akantu ku kandi, ndagusobanurira neza impamvu yakwinjiza menshi kurusha iyo wari gukora. So noneho urarindira abanze yiloadinge. Iri gutekereza aha ngaha, AI igiye kudukorera video yacu imeze neza cyane, ifite amashusho akeye agaragara cyane. Turarindira gatoya. So urabona ko bikunze, byarangiye. Noneho nkwereke ahangaha ukuntu tugiye kubyuzuzamo, ahangaha ukuntu tugiye kubyuzuzamo, kuko ibi nibyo twahisemo. Twanda nka kuri continue, twashatse imara umunota umwe, ubwo ni amasegonda 60. Tukanda kuri continue video. Urabona ko kuko video yaje ari iy'abana, hariya twanditsemo cartoon, ariko n'ahangaha yaje kuko bakutwereka ko ari iy'abana kids, ari n'iya YouTube animation. Urabona ko uko video iba imeze, nta ikihinduraho, gusa no guhindura, gukuramo copyright kugira ngo video ize mu buryo YouTube yemera. Uhita ukanda ahangaha kuri continue, wakande. So noneho ahangaha batweretse mu bintu byo kwishyura, kandi ntabwo twebwe dushaka gukoresha ubuntu. Urahita uvivura muri kano, ahangaha niho urahita uvivura, ahangaha ni ukwishyura. Nukora muri buno buryo, uhita ukanda ahangaha kuri continue, ahangaha kuri continue. Noneho urabona ko video yacu yarangiye. Noneho igiye kwikiriya birangire neza neza, iyo tuba tukayidownloadinga, tukayikoresha muri YouTube yacu. Ahangaha urabona ko igeze kuri 0, ugiye kubara yuzura ahangaha igera ahangaha ku 100, ariko ntabwo itinda, irihuta cyane. Icyo usabwa ni ukutarambirwa, kuko kurambirwa nibyo bibi. Urabona ukuntu iri kwirukanka, 17 isaha, ntabwo itinda cyane, iraguruka akisi ijya kuri 17. Turindire yuzure. Guys, nimugeze kuri uyu munota, kanda like niba utari wayikanda, niba utari wakanda subscribe nayo yikande. Ahangaha video iza yeditinze imeze neza. Iyi AI gukora video irayeditinga, ugashyiramo amajwi, amashusho na neza, uburyo itarambiranye, abantu barayikunda. Yewe yigwa yeditinze, uburyo uyifata uhita uyitereka ku meni. Urabona ko yuzuye video yacu. Video yacu irarangiye, igisigaye banza irangire neza. Ahangaha urabona ko video yacu yarangiye, scene ready, yarangiye cyane. So noneho ikintu tugiye gukora ahangaha, video yacu uko irangiye, tugiye guhita tuyidownloadinga, dushyire muri phone yacu, maze tuyikuye muri phone tujya kuyikoresha ku rubuga dushaka. Rero tukanda ahangaha handitse download, dushyire muri phone. Noneho ahangaha urahita wuzamo, kuko dushaka uburyo bw'ubuntu. Nimba ushaka kwishyura kugira ngo iriya watermark yayo iveho, urakanda ahangaha wishyure, barahita bakwereka uburyo uri bwishyure. Ariko twebwe dushaka gukoresha ubuntu, kuko ubuntu abantu benshi nibwo bakoresha, ntabwo baba bifite. Ahangaha uhita ushyiraho ngo stop, ahangaha kuri stop watermark, kugira ngo watermark ize, kuko ari ubuntu. Iyo ushaka itavaho, iyo ushaka itaza, ukanda ahangaha kuri no watermark ikavaho. Ariko twebwe turayishaka kuko dushaka gukoresha ubuntu, ubwo mbega turayishaka. Tubakanda, uhita ukanda ahangaha kuri normal. Ahangaha numara kuhakanda, ahangaha ushaka, nimba ushaka ko video yawe isa ikeye cyane neza, urarekera ahangaha ku 1800. Nimba ushaka ko iza iri mu rugero, urakanda ahangaha. Nimba ushaka noneho ko uza amashusho adakeye neza, urakanda. Impamvu ahangaha aha hambere ni ku 1800 ho kumvatiza imeze neza kuri MP4, amashusho akeye. Ahangaha kuri 720 ho ibigerageza, ako si kimwe nyine nka hariya ukuntu biba bimeze. Urumva icyo urahitamo aho ushaka bitewe n'amashusho ushaka ukuntu aza akeye. So nanjye naribika nuzuza ahangaha, nawe uba wuzuza kugira tugendane. Ahangaha njye ndi bwuzuze ahangaha kugira ngo video yacu itaza kudinda kwidownloadinga. Akanda aha, nongera nkande ahangaha naberetse, mpite nangira nikandira ahangaha ngewe. Ubona ko ngiye maje kuyuzuza, maje kuyuzuza aho nakubwiye. Urahita nusoza tukanda nka kuri continue, urahita ukanda kuri continue, urindire. Urabona ko biri kwiloadinga, video yacu yahita yisavinga ijye muri phone, tuze kwisanga muri phone. So ahangaha hari ikintu utumvishe wambaza, nagusobanurira neza. Nuba hari ikintu utumvishe neza, uze kumbaza, ntugire ikibazo, ndaza kugusobanurira. Uma nshaka kubereka akantu ku kandi. Okay, noneho turindire. Urabona ko video yacu itangiye kwi phone ahangaha kuri detail. Itangiye kujya muri phone, iri kwidownloadinga. Kabikore turebe. Noneho urabona ya video yacu irarangiye. Impamvu irangiye nuko njye nayishyize kuri hahandi kuri ya convert ntoya. Urabona ko yarangiye. Tugiye guhita tugenda tuyisanga muri phone yacu, ntabwo itinda. Aho tubikupa ngaha, tuyisanga muri phone yacu. Urabona ko yarangiye. So noneho tugiye kujya muri phone yacu turebe. Dore ya video twakoze. So noneho ahangaha haba hariho video nyinshi cyane. Izi nizo nagiye nkora, izi video zose. Nawe ubishaka wajya uzikoresha cyane, kandi hari icyo utumvishe wambaza nagusubiza. So noneho ko tubikupe byose, tujye kureba muri phone yacu video tumaze gukora ukuntu imeze. So rero tujya muri file yawe, ahantu file ya video zawe ziba ziri, turebe video yacu ukuntu imeze. Urebye neza, dore ngiyi, dore video yacu, dore ngiyi, ni iyi ngiyi. Katuyikandeho turebe, ni iyi ngiyi. Katuyikandeho turebe ukuntu yaje imeze. Okay, urebye neza urabona ko twavuze twashatse y'ibitente, kandi urabona ko yayidukoreye neza y'ibitente. Turi kubibona se? Ibi ni ibitente. Uko twayishatse video yacu, urabona ko yayidukoreye, yasojwe. Dore n'iyi ngiyi irarangiye, kandi n'aha ngaha nizere ko nari nayikweretse wayibonye. Kandebe nimba igarukaho. Video yacu yarangiye. Isabwa nawe ni ukujya uzikore, ni ukujya ubikoresha buno buryo, ukabukoresha neza neza cyane, bikagufasha cyane kugera mu bintu byawe, mu iterambere ryawe, mbega bikajya bigufashamo utiriwe uvuga ngo wabuze content, ukoresheje content z'abandi. Aho nahise ivaho. So ntarebe nimba iyi video igufashije, bimbwiye muri comment. Nimba hari ikibazo waba ufite, umbwiye muri comment, ndagufasha. Kandi wibuke gukanda like na subscribe niba utari wabikanda. Uzarebe video izakurikira iyi ngiyi, nzabereka uburyo ki wagabanya megabyte ukimara kudownloadinga video. Urabona ko zifite megabyte nubwo atari nyinshi cyane, ariko nyine hari igihe iyi ngiyi ifite 16, ariko hari igihe izindi ziza zifite megabyte nyinshi cyane, ugakenera kuzigabanya bitewe no kugira ngo ize kwihuta uyishyira kuri YouTube. Mu gihe ukeneye kuzigabanya, nzakwereka uburyo ki wabikora kandi video ikaza igisa neza. Wowe icyo usabwa ni ukuzareba video izakurikira iyi ngiyi kugira ngo uzabashe gusobanukirwa. Ariko dusoze video yacu ireke kuba ndende. Ciao ciao, duhere mu yindi video ikurikira.